komeza kugubwa neza cyane ahantu hose uherereye ku isi, waba uri mu Rwanda, waba uri muri Afrika ndetse n'ahandi hose ku isi waba uherereye. Komeza kugira ibihe byiza cyane, ibyirimo byose bikomeze kugenda neza cyane, kandi turanagushimiye cyane kuri wowe udahwema kudukurikirana umunsi ku wundi n'iby'agaciro. Komeza uzajye dukurikirana natwe, ntabwo tuzahwema kuguhereza amakuru y'imyidagaduro azajya bagezweho, haba amakuru yo mu Rwanda, muri Afrika ndetse no ku isi hose. Icyo usabwa ni kimwe gusa, no gukora subscribe kuri Kigali YouTube, hanyuma ugakanda no kukazogera kugira ngo buri nkuru yose izajye ya kuri YouTube channel yacu yitwa Kigali YouTube nyine uzagibona mu bambere gatanu kuri gatanu. Amazina yanjye nitwa Ikwishimwe Emmanuel, ushobora gutangira kunkurikirana kuri Instagram, wandika Ikwishimwe 13 ubundi ukaba watangira kunkurikirana, naho tuzajya maguhera amakuru menshi cyane. Nibyo ngibyo ngewe ngusaba, ubundi nkomeza kwizera kumeze neza cyane, ari nabyo ngewe nkwifuriza. Uyu munsi turi itariki umunani z'ukwezi kwa 12 umwaka ni 2021, turi mu mera z'umwaka. Reka uzagira nimera z'umwaka nziza cyane, ngewe nibyo nkwifurije. Hanyuma uri kwibaza ngo uyu munsi nje kukubwira iki, inkuru zanyu uyu munsi imeze ite? Ntabwo ari inkuru nziza gusa, ntabwo ari inkuru mbi, ngiye kubabwira kesi ya papa cyangwe ndetse na Roki kirabiranya. Bimeze bite? Ibyatangajwe ni ibi? Papa cyangwa yavuze ngo iki? Nubwo tujye kugaruka ku makuru ahari yizewe tunavimuzi iki kibazo kimaze iminsi ku bitangazamakuru bigiye bitandukanye, ndetse no ku mbuga nkoranyambaga abantu bibaza se bimeze bite hagati ya papa cyangwa na Roki kirabiranye, se baratandukanye? Kwa gatanu ushize, kwa gatanu wabanjirije uw'icyumweru gishize, ubwo no kuvuga kwa gatanu wabanjirije uyu nguyu uvuyeho, papa cyangwa yakoze igitaramo, ariko avuga ko Roki kirabiranya cyangwa se Roki Entertainment ari yasinye kuri icyo gitaramo, ni nayo yamuhaye kujya kuririmba muri icyo gitaramo. Abantu baribaza ngo papa cyangwa aracyari muri Roki Entertainment? Nyuma hakomeza kuza amakuru avuga ko bashobora kuba baratandukanye kubera ibintu byinshi bagenderagaho. Rero ino case ngiye kuza nyinjiremo babwira ukuri kose kuko ibintu bimeze, ubundi musobanukirwe uko ibintu byose bimeze. Niba utarakora subscribe, ikore nonaha. Tuba tunakeneye ibitekerezo byawe ku makuru tugenda tuguhereza. Niba wumva hari ikitekerezo waduhereza, wakwandika muri comment section katubwira icyo ushaka kutubwira. Turabibona gatanu kuri gatanu. Sasa ngiye guhera ku bintu abantu bagenderaho bavuga ko cyangwa se bagenderagaho cyangwa se bagendeyeho bavuga ko papa cyangwa ashobora kuba yaratandukanye na Roki kirabiranya se cyangwa Roki Entertainment. Papa cyangwa agiye gusohora indirimbo esheshatu ziri kuri EP yiswe Sitaki, agiye kuyishyira hanze. Sitaki hariho indirimbo esheshatu, hariho nk'indirimbo yitwa Nyaza, indirimbo yanavugishije abantu benshi cyane, hakaba hariho indirimbo yakoranye na Rogan Joe, yitwa Puna, hakaba harimo indirimbo yitwa Kanjenje yakoranye na Chris Easy, hakaba hariho indirimbo yitwa Aho yakoranye na Bushido Bushari, akaba hariho n'indirimbo yitwa Niki Niki. Ni EP iriho indirimbo esheshatu zizasohoka muri uku kwezi kwa 12. Hanyuma iyo EP yari Chuma Gang Presents, ntabwo ari Roki Entertainment Presents, icyo ni kimwe. Hanyuma iyi EP ayishyira hanze, umuntu witwa Roki kirabiranya ntabwo yigeze ayishyira ku mbuga nkoranyambaga ze na rimwe, ntabwo yigeze ayishyira ahantu hariho hose ku mbuga nkoranyambaga ze na rimwe, kubera ko nyine ni Chuma Gang Presents. Roki kirabiranya rero yabaye nk'umuntu bitareba, nyamara abandi bari muri Roki Entertainment ba Kadafi, Microgenu n'abandi bagiye batandukanye, ba Rafatika Boy, bose bari babipostinze ku mbuga nkoranyambaga zabo. Icyo si kimwe. Icya kabiri nako ubwo ni icya gatatu. Icya mbere ni Chuma Gang Presents, aho kugira ngo habe Roki Entertainment Presents. Icya kabiri ni uko Roki yirengagije ibi bya EP n'ahantu na hamwe yigeze abishyira. Hanyuma icya gatatu ni indirimbo aherutse gushyira hanze yitwa Nyonga. Indirimbo yitwa Nyonga imaze kurebwa n'abantu batari baba benshi cyane, hafi 30,000 gusa, 34 ngira ngo, ntabwo baraba benshi cyane ugereranyije n'indirimbo yagiye asohora mbere. Ariko
ubu ngubu imaze kurebwa n'ibihumbi 30 na iyo ndirimbo rero isohoka na hantu na hamwe Rocky yigeza yipostinga ku mbuga nkoranyambaga ku mapages yagiye atandukanye aba kuri Facebook, Instagram, TikTok ahantu hariho hose cyangwa se Twitter na hantu na hamwe Rocky kirabiranya yigeze apostinga iyo ndirimbo ya papa cyangwa yitwa Nyonga niyo aherutse gushyira hanze yashyize hanze mu minsi itatu ishize nibwo papa cyangwa yashyize hanze iyo ndirimbo noneho papa cyangwa ibyo yatangaje ibyo yatangaje mu minsi yashize asobanura impamvu Rocky kirabiranya atigeze akoresha imbuga nkoranyambaga ze nk'uko byari bisanzwe yamamaza iyi EP agiye gusohora na papa cyangwa yasobanuye ko abari gukorana nawe abantu Rocky kirabiranya ari kwamamariza barimo Airtel batemera ko yashyiraho ibindi bikorwa bigiye bitandukanye nyamara filime ze azishyiraho n'indirimbo z'abandi bantu basohoye azishyiraho nabyumva neza Rocky kirabiranya n'ubundi akoresha imbuga nkoranyambaga ze nk'uko byari bisanzwe kuko ashyiraho indirimbo z'abantu bagiye batandukanye bazisohoye nyamara ibya papa cyangwa na hamwe yigeze abishyira abwigeze bipostinga na rimwe ibyo rero ni iby'abantu baheraho bavuga ko Rocky kirabiranya ashobora kuba yaratandukanye na papa cyangwa hanyuma hakaza andi amakuru noneho avuga ko papa cyangwa yabonye imikorere ya Rocky Entertainment itazavamo kubera ko ngo gutwika nta kintu winjiza nta kintu na kimwe bimaze nkuko papa cyangwa we ubwe yabyitangarije ibyo ni amagambo papa cyangwa yitangarije yatangaje ngo nanze kuba umucakara cyangwa kuba imandwa y'umuntu nabwo ari byo byanzanye gutwika ntacyo winjiza na mumaro najyana ibye nabyo nshaka murabyumva ubu ngubu ndi cuma gang ayo ni amagambo ya papa cyangwa ayanga yahitaza agahitahamya ko papa cyangwa byeruye yatandukanye na Rocky Entertainment cyangwa se Rocky kirabiranye yanavuze ngo najyana ibye nabyo nshaka woni papa cyangwa n'amagambo yagiye yitangariza ubwe yabishyize hanze yabyeruye papa cyangwa ntabwo akiri umuhanzi wa Rocky Entertainment ntabwo tuzongera kumva ngo Rocky Entertainment presents ahubwo tuzoya twumva Chuma Gang presents benshi abantu bakurikiranira hafi by'imyidagaduro bagenda bavuga ko bizamugora kwikorana ariko papa cyangwa ntabwo ari kabibona ndetse yanabiyamye cyane abantu baba bafite iyo myumvire hanyuma hakaba hari andi makuru avuga ko papa cyangwa abana n'umugore yashatse umugore ayo niyo makuru avuga ayo makuru rero ngo yavuye hehe ayo makuru bwa mbere yashyizwe hanze n'umuntu witwa Fata ku mavuta yavuze ko papa cyangwa ubu ngubu afite umugore babana nyuma yo kumutera inda ubu ngubu basigaye babana ndetse bishobora no kuba byaratumye ibyo ngibyo byarabaye intandaro yo gutandukana na Rocky Entertainment uwitwa Sky 2 aherutse gukorana ikiganiro na M Irene ni ikiganiro cy'uyu munsi nibwo cyagiye hanze yavuze ko umuntu witwa papa cyangwa agomba kuba umuntu w'umugabo nawe akarwana n'ibibazo by'iki gihe akarwana no kuba nyine afite umugore kubera ko ntabwo ari ibintu biba byoroshye hanyuma Sky 2 nawe akaba avuga ko ibingibi bishobora no kuba intandaro yo kuba ariyo mpamvu yatandukanye na Rocky Entertainment Sky 2 ahitazanamo n'ibintu byo gutebya avuga ko azamara amezi atatu ntandi na nandirimba arakora ahubwo icyo ari gukora ari ukugura diapers cyangwa se pampa bimwe mu bintu abantu b'abagabo batinya cyane kubera ko ni birahenda cyane rero mu gutebya kwinshi kwa Sky 2 yavuze ko azamara amezi atatu atarakora indirimbo ahugiye mu kugura pampa z'umwana ngibyo ibya papa cyangwa ndetse na Rocky kirabiranya nuko nguko bimeze amakuru ahari yizewe nuko Rocky Entertainment na papa cyangwa baratandukanye hakaba hari nandi makuru yuko Rocky Entertainment ishaka undi muhanzi wo kumanajinga kugira ngo bakorane ariko ibikorwa bya bakoranye na papa cyangwa ubwo nyine bizaguma kuri channel ya Rocky Entertainment zimwe mu ndirimbo twanamumenyeho cyane harimo indirimbo yitwa ngaho sana imbeba kunsutsu ndetse niyaherutse gushyira hanze yitwa bambe indirimbo eshanu zose yaramaze gukora zatumye tumumenya tukanamukunda nk'umuhanzi umeze neza cyane indirimbo aheruka
gukorera muri Rock Entertainment yitwa Bambe yarimaze kurebwa n'abantu barenga miliyoni ku rubuga rwa YouTube. Buri muhanzi yarumaze kugera ahantu heza cyane, no gutegereza tukareba natangira kwikorana uko bizaba bimeze, niba azaba successful cyangwa se azagenda agasubira inyuma n'abahanzi bose twabonye batandukanye na management zabo bikarangira bibagendekeye nabi cyane. Kimwihariko abo aba hafi bese banze mu mutwe ni Charlie na Nina, ubu ngubu nta nabagihari nyuma yo gutandukana na Muyoboke. Ndagushimiye cyane wowe wabanye nanjye kuva nangiye kugeza ngeze ahangaha, nibyo agaciro komeza uzajye ubana nanjye, nanjye nago nzahwema kuguhereza amakuru meza cyane azajya bagezweho mu myidagaduro. Twe tuvuga imyidagaduro kuva kuwa mbere kugeza ku wundi wa mbere. Nuzajye ucikwa n'inkuru n'imwe hano kuri Kigali YouTube. Icyo usabwa ni kimwe, ni subscribe ugakanda no kukazogera, ubundi ukajya kuri Instagram ugakanda follow kuri ikwishimwe 13. Ibintu byose bikagenda neza cyane. Komeza kugira ibihe byiza, Imana ikomeze kubana nawe. Nitwa Ikwishimwe Emmanuel. Ciao.